Twagiye biranze, turagarutse biremeye. Yeee, hejuru hejuru. Dr. M, Master of the Kick. G-Tuff utwika imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. G-Tuff utwika imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. Mwana muto uhora ku muhanda, waheze ibyapa ushakashaka dala, amaso yawe dore yaratukuye, wicuza impamvu yatumye uvugira Sodoma. Uhora wifunze kandi nabyo. Mama watubyaye turi abahungu babiri, tugira amahirwe, mukuru wacu aratunga, aratunganirwa, ndetse agira ku mafaranga. Ariko twe bano na bene twagize amahirwe yo gutunga mama, twese tugatunganirwa. Ufata fata fata abafite ukabakunda, abadafite mama nabwo ujya ubikoza. G-Tuff utwika imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. G-Tuff utwika imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. Muka data, njye sinzibagirwa agahinda waneye ngenda umwana muto, karasana cya gise cya wa mwana rw'ibaruse bwa mbere. Niyo mpamvu njye wa mwana muto wamuteje gukora akazi kadakwiriye mu buzima nk'ubwo. Nari umwana muto cyane, nkazamuka imisozi, kandi nk'ibyo byose tumva ko bitazashoboka. Reka reka nanjye maze njye gupoko ubuzima bwacu bwo bukangirika. Za Kigali yose twe tukirukanka, za Gikondo yose twe tukirukanka, cye Kimironko byose ibyo dushakashaka byose sinigeraga mbibona mu buzima nk'ubwo bwose. Wafashe impano nshuti mama urayijugunya, none umwana muto inyenyeri irimo kwaka washatse shotse kumugarukira, n'abashiki bacu bahindutse indaya. Mu buzima bwacu twe biradukanga bitewe n'uko mama waduhaye ipatsi byose. Haha, yeah. Mukadata, mukadata, sinzagukumbura, yeah. Uri muri ba bandi baduteje agahinda, ye. Umwana muto hari igihe aba ari aho ngaho afite impano, warangiza ugafata wa mwana ukamugira icyo nazi, kandi yakabaye ari wa mwana wakabaye ufata ya mpano ye ikayikarabya cyane. Haha, ibi byose, yeah. Grrrr. Oh. Izi ni imbaraga z'umufana. Shimiye cyane ba Merci n'abandi baterankunga nk'abandi bose. Gen-Z Comedy, turi kumwe, turatwitse ahantu hose hahiye hahiye, yeah. G-Tuff utwika Yeah. imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. G-Tuff utwika imihanda, Gen-Z Comedy, naho abantu bose bavuga ibyo bashaka. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy, twika twika twika. Gen-Z Comedy. Twaje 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 twaje. Grrrr, bo. Grrrr, bo. Dr M na DJ B, yeah. Gen-Z iri hejuru cyane, kunda cyane. Piki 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 piki, hejuru hejuru. Gen-Z hejuru, Gen-Z hejuru, Gen-Z Comedy hejuru, Gen-Z Comedy hejuru.